ndushije kuburyo wa kwikaza guri basa ndusho bwije zambishe aya ni amasengesho wabwiraga akugira kakaza kandi aho nyine cyangwa pasha patene byawe ako n'ubwikaza guri ukaza ngo nange naje gusenga nari mbonye hose biko mande de natira n'ikigo n'isukuru n'amwe none ni ko mwaba nakorase nta kibazo ariko fanje witonda Joana, no kuri garuka homa nikineraga nkukure. Ubwe dimare ho ngafite cyuti yawe. Ntayo baba nkukure. Ntayo baba ndasebye. Ako muzana mubwira nkukure nikinera. Kwa kwiganirira pe nta kibazo. Eh. Nabibaze yewe mfite urabifite ntago meze neza kandi nagufasha ufashe bikije nagufasha ukabivamo nuko komeza tugashikama ku mana yego tukagomeza tukayiringira ndetse tukagomeza twikiranukira kuko ko umukire ntago yibuje umuntu ko yakiranuka naho bagabo bakubwira ngo bakura mbere ibiki n'ibiki byo byose byimama ushika musenge n'ibitero by'abazi mu rwose sese kamureke rero yego komeza warugiye nange ngende ndebwo umugabo n'umutima no kuri murakoze cyane sese mbwira abana se oya nako sinakwirirwa mbikubaza ndabizi yuko nta bona n'icyo kurya biragoye cyawe biko yo hari cyo imana ibaho umugisha mwinshi bahabwa hari bwa ukagurira abana uteka ntajya buruko bigenza cyose n'ubwo uba mukareba uko mubigenza n'ukuri ari imana ikurinde Mugamba afite no kungira neza ndabizi. Wasuhuze kandi uko nubwira komere rwose. Baravuga ngo abagore tugira menshi tuvuga mu 500 mu munota ariko ibi bintu ntibijye mu magambo asohoka muri wowe. Umva tugomba kubibika ku mitima yacu tukabimenya n'Imana yacu. Gusa twongera amasengesho. Ntabona ko kuno pasiteri agambanira umuntu. Nanjye byaranshanze ibaze ko yahuye nawe mu muhanda agashaka kumukubita mu muhanda kubera ko atarasoza iyo misiyo ariko reka bifata ingamba yo gusenga umfashe imfashe nyizera nagufasha ibyo bibazo bikarangira cyane mbabarira nawe uguri muri ba bandi ubundi umuntu ubunzina na we wanyizeye mwizere se ubundi nzita gute ngenda nakuzi urumva ko utanze ruko ntagufasha cyaka nawe uri muri ba bandi bwe okay uzagaruka ariko tuzabona ko nzagufasha byagucanze ubu ngubu Joana, no kuri mbabarira na Wewe suri nda ni no kubya nguze ha. Bite. Eh? Suri nda. Makuru ya. Nera. Baba iki? Ibi hari byo mu rwego rwa mabiri kubona ijya. Eh, ko ha kibazo. Nese ubiye tushe? Eh, urebye. Ibi ni ibiki biri hano? Ningebe. Eh, ni nyumenye ndamo. Mubyara wanjye yari yaje kumusura ejo yaribagiye bahanga
kumbe yabyongeye ari kunyina ako se kuko komeje kwishima ubwanwa cyane warekeye ndako ngo hari koneje kugonga cyaya cyangwa cyari bitekereza Joana cyane aya Joana se wanyegereye ufite ubwoba oya ntabwo kwereke ntabwo okay noneho rero tuza tuza ongera nkuko wari ubikoze oya jyana kuka hejuru noneho rero Joana mwikuramo sibyo ubundi ahari yego kugira ngo ufashe yego sawa cyane neza bamfashe cyane rwose singira ikibazo Sibyo. Tuzajya narakanya.